Radio mwe uyu munsi turi kwa gatatu tariki 8 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023. Kwa twinjiye mu studio za radio mwe no dukomeza mu gahunda zacu nkuko bisanzwe kwinjira karere k'imirwano tureba aho kumutekano hagaze cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo kandi tunagarukamo n'imbere mu gihugu cy'u Rwanda kuko turimo tubona ko ibintu birimo kugenda bizamba ibyo tuvuze gutyo ni ibijyanye n'inzara imibereho myiza y'abaturage aho turimo kubona ko by'ukuri ubukene burimo kugenda bugenda burushaho kuba bwinshi muri Rwanda rwose uretse wa kwicara hano akabeshya wavuga ko mu Rwanda ibintu bigeze kure bakagombye no gutangira kureba uburyo bashaka imfashanyo kuko abanyarwanda bigaragara ko barimo kugenda binjira mu bukene bukabije cyane burimo inzara nyinshi cyane abanyarwanda abanyarwandakazi kwa tugiye tunoneho reka dutangirire mu karere k'imirwano tureba uko byifashe mu mirongo miremire y'urugamba haba muri Kibumba haba muri Rucuro haba no muri Masisi iki cyumweru nacyo mu mpera zacyo nanone RDF M23 yakomejemo ibintu byo kugira ngo rwose barebe ko bakwetufa umujyi wa Gumanasake nabyo byaje gutuma bariya bagabo bo muri Monisco nabo bavuga bati tugomba kurwana ku mujyi wa Goma ndetse na Sake kuko bigaragara ko aya masezerano ya SADC aho Fatou yashoboye kumvisha abagenzi be ko bagomba kohereza ingabo za SADC zikaza kumufasha gukubita bari abahungu ba Paul Kagame ba RDF ariko muri Kongo bahishe muri Ambrera cyangwa umutaka wa M23 ako mu by'ukuri nk'uko tubiziranyeho M23 ntayibaho kuko n'ikimenyimenyi iyo bagiye kunegosiya mu mishyikirano twagiye tubona Kagame na Fatou aribo bahura ibyo bikwereka ko mu by'ukuri M23 ntayibaho ni akazina k'akabyiniriro Kagame na RDF yiwe bihaye iyo bakrosinze umupaka binjiye ku butaka bwa Congo iyo ni ukomeje kugenda tubona ko diplomasi ya diplomasi nababwiye y'igihugu cya Congo imaze kugira ku rwego rwo hejuru ndetse n'igisirikare nacyo kimaze kujya mu rwego rwo hejuru kubera ko ibyo turimo kubona Kagame mu cyumweru cyashize yohereje bari abahungu ba RDF benshi cyane intambara zari zikomeye mwe abanyamabombarduma abana benshi barapfuye ba RDF benshi cyane ndetse ni weekend n'umunsi w'ejo no kuwa kabiri habaye intambara zikomeye cyane kubera yuko abo kuri kote y'u Rwanda babonye ama ambulance agera kuri 11 atwaye inkomere bazambuka bazijyana byumvikana ko ari za Gisenyi Ruhengeri n'abandi batwara i Kigali cyangwa mu bitaro by'i Kanombe byo biba byumvikana cyane abantu babibonye babonye imodoka zagera kuri 19 kandi koko imirwano yo ku cyumweru no kuwa mbere yari imirwano ikomeye cyane ndetse n'ejo kuwa kabiri hashize nabwo ntibyari byoroshye mu by'ukuri tukaba tubona ko mu by'ukuri RDF M23 bakomeje kugenda basa n'abarimo kwiyahura ariko amakuru twaje kubona ni uko barimo gutanguranwa no kugira ngo bagire icyo bagiraho mbere y'uko ingabo za SADC zihagera ariko ibi byose bikaba ari byo byatumye bisa n'ibinanirana kuko n'ubundi nk'uko mwayibonye mu cyumweru cyari cyashize bakomeje gukandira hariya muri Kibumba birananirana umuzarenda uri hariya nawe ntabwo rwose asinziriye bagerageza noneho kumenera bavuye za Kicanga ngo bamanuke Kirorirwe barebe ko bugariza Sake ibi nabyo birimo birananirana cyane kuko mu bice bya Musirana naho intambara ntabwo yoroshye bazarinda ntabwo boroheje akazi ariko ibi byose ndimo ndababwira ngo RDF imiri yahora cyane urebye abana mu kuhagwa ku cyumweru ku wa mbere urebye abahaguye abafashwe mateka ibi byose bigumye kugenda bigaragara ko iyi ntambara Paul Kagame rwose akomeje kohereza abana ba rubanda kugira ngo bagumye kwiyahura kuko urumva iyo bakubwiye ko intambara ku cyumweru n'uyo ku wa mbere yasize ayo mbiransi agera kuri 19 yagaragaye ari ku side y'u Rwanda
by'ubutwari bw'umwimerere n'imirambo. Birumvikana ko ibi biba bitoroshye cyane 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 ahantu bita hano kuri kote ya za Cyumba, ahantu bita muri Nyiragongo, umusozi wahariya mu gace ka Kanyamahoro. Ku cyumweru kwa mbere RDF yarakubitiwe cyane, kandi kuko murabizi ko hariya na RDF hari, mu by'ukuri twese tubiziranyeho ko hariya za Kibumba, hari hose hegereye Mugwerere Mutura, Mugwerere hariya, twese tubiziranyeho ko nka M23 haba hariya, ni RDF yambukira hariya mu bice bya Rwerere, cyane cyane nka hariya ku mupaka uhari, iriya misozi ya za Nyundo, kuri za Hehu hariya abantu bahazi. Iriya misozi yose isa n'iteganye n'igihugu no ku mupaka w'u Rwanda, aho bose barahambukira. Akaba rero ubona ko bashyizemo imbaraga zikomeye cyane, ariho Kagame avuga ati ibyo byose ngomba kugaruza Goma na Sake mbere yuko ingabo za Sadeke zihagera zikazasanga intambara yarahinduye isura. Ariko ntabwo rimwe bikunda kubera yuko Fides nayo kuri kote ya Kibumba hariya muri Nyiragongo nayo ihagaze neza cyane, nubwo byari bikomeye nk'umunsi wo kwa mbere barimo barwanira harya mu kibaya cya Kibumba, ariko bwagiye kujya kwira barasubiza inyuma bari abahungu ba RDF 23 kugeza ubwo bahise mu saa yine nimugoroba barimo barwanira ku ishyamba, bari ku ishyamba, ariko bikwereka ko intambara zirakomeye cyane kandi byagezeho naho Sikoyi iza gutanga umusada, kandi uburyo Sikoyi ije ihitana benshi cyane, yo kubwira ngo ba bahungu muri RDF barimo baratwara benshi cyane mu by'ukuri. Aho turimo twibaza tuti izi ntambara zizagarukira hehe, ariko noneho tukaba tubona yuko Fides ikomeje kugumya gusa n'itegura wa munsi, ari wowe bigaragara ko Paul Kagame we ashaka kugira ngo akururire Fides mu ntambara ye, ariko ukabona ko bamwimye iyo chance. Toujours Fades iracyari muri offensive, iracyari muri defensive, aho umwanzi bo kumiri kuri linye zabo za nyuma. Uyu munsi wa none RDF itarashobora kuba kuhakura, siritu nk'iyo tuvuze abasirikare bafite ama defense hariya kuri mu kote ya Nyiragongo, za Kibati hari, ntabwo RDF yari yashobora kubatsinsura. Ibyo byose ukabona ko rero ari zo ntambara urimo ubona, kuko mu gihe Fides irimo iteganya hari intambara barimo bateganya, mwabibonye ko umunsi w'ejo bundi hashize umuntu bita Chiwewe, kuva ku wa mbere ndakeka Chiwewe yari hano i Goma, yari i Goma, yari hari i Goma, aho yasize yananomye umujenerali ugiye kukoordinatinga iriya mirwano yose, akaba ari jenerali Fally Kiba Kikambwe Asinde, akaba ari ugiye gushingwa ikijyanye na operasiyo militeri hari. Bikwereka ko barimo bategura rero wa munsi nyirizina mu gisirikare, ubundi babyita ngo ni arusi, harimo ubukwe burimo buritegurwa cyane, munsi nyirizina muritegurwa, kandi mwibuke ko igihe cy'amatora kirimo cyegereza, bigaragara ko ya minsi ya nyuma ya Fides yo gutangiza urugamba rukomeye cyane igihe kuri muyegereza, ariyo mpamvu ubona Paul Kagame nawe na M23 barimo rwose bagerageza ngo barebe ko bapushinga ibishoboka byose mbere yuko Sadek yagera, kuko kuriya kumvikana kwa Sadek bakemera kuzana ingabo byashigishe Kigali, kubera ko Kigali bahita babona ko noneho ibyabo bigiye kugwamo inshishi, kandi n'ubundi mu by'ukuri niko byari bisanzwe kubera ko bazalendo bamereye nabi, bazalendo mu by'ukuri bamennye inshishi mu isupu ya Kagame, nibo umukino bari barateguye wose, twavuga ko wazalendo aribo bagwishi tumye biriya byose bitagerwaho. Intambara akaba zikomeye, abana b'Abanyarwanda 20 kuhapfira, Abanyarwanda bacecetse, abadepite bacecetse, abajenerali bacu baracecetse, ntabwo bavuga, ariko amakuru tugumye kugenda tureba mu by'ukuri ibi byumweru bigera kuri 2 iminsi 10 n'ingahe ihitanye abana b'Abanyarwanda benshi cyane, tukagaruka tukibaza tuti se ko bavuga ngo ni Abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda bavuka muri Congo barwana, ariko tukabona hapfa Abanyarwanda, ese Abanyarwanda bajya kurwana ziriya ntambara bafite iyihe mandeti yo kujya kurwana ziriya ntambara ngo kugira ngo makenga n'abantu bake bavukana harya hafi hariya za Masisi cyangwa hariya za Jomba hariya ngo bicare ku mabuye y'agaciro hariya i Rubaya. Ariko twe turabizi ko
yaba bariya ba makenga cyangwa bariya ba koroneri ngabo bariya bose ni puppet, twavuga ko ari za kadahumeka za Kagame ashyira hariya kugira ngo arizo zigaragara, ariko mu by'ukuri twese turabizi neza ko ikibazo kirimo nk'uko umuntu ufashe yabivuze, ikibazo cya Paul Kagame cyamuteye guteza izi ntambara ni uko umuntu bita Paul Kagame bamwirukanye mu bijyanye na zahabu muri Congo, ibijyanye na koruta, ndetse hakaza kuvamo ko na zirya ndege bazihagaritse n'andi masezerano menshi cyane bari bafitanye, ariko ibyo byose bikaba byaratewe n'uko umuntu bita Paul Kagame yibwiraga ko nashaka gukanga umuntu bita Faci azamwongerera amasezerano, noneho sinzi icyo yashakaga mu by'ukuri, ariko ukabona ko harimo gahunda yo kwica Faci kuva ku ntangiriro, ariko Faci yaje kubimenyera nawe karavuze ati akwado boye kugumya kugaburira umuntu kandi arimo agupangira ibibi, nicyo cyaje kuvamo ko yasesheje amasezerano yose. Kagame nicyo cyaje mwabonaga yasaze cyane ngo Kongo azinjirayo ngo azagira gutengwa abatutsi ngo ibiki byose, ariko agaruka kwibaza ati abo batutsi muri Kongo ninde muntu wabirukanye, kuyo ubirebye neza ibibazo bafite ari ibibazo politike kandi koko nta n'ikibazo bafite, maze na gute abantu bafite abajenerali 14 mu gisirikare cya Kongo bakagira abaminisitiri bakagira n'abadepite ntazi umubare, bikwereka ko biriya bintu mu by'ukuri ahubwo nzavuga ngo bimeze nk'i Burundi. Kagame yagiye i Burundi ashuka abatutsi b'i Burundi ngo nibaze ngo amezi atatu azabe yashubije ubutegetsi, abari mu myanya, abari mu bucuruzi n'iki bose barirukanka baza i Kigali, kugeza ubwo n'imodoka bazanye batangiye kuzigurisha, ubukene butangiye kuza bafata bajyana amahama, bose basaziye amahama, ubutegetsi yabusuye ububasha bubahaye no, kubera ko Kagame yashatse kwigira masta y'abatutsi mu karere nk'Abarundi twavuga ko ari we wabahemukiye cyane, n'aba banyamusisi nabo ni uko, abanyamurenge bo ni igice gito y'abandi bose babivuye ntabwo bigeze babashyigikira, ariko aba banyamasisi arabafata akabashyira mu nkambi hariya za Kihembe, yarangiza agafata abana babo akabajyana mu kijepe no muri special force, yarangiza akabasubiza muri Kongo kujya ku ngwano kugira ngo namuhe agaciro. Bimaze iki se kubura umujepe kwa Kagame, ariko abo babyeyi bawe baba mu nkambi Kihembe badashobora gutaha iwabo? Ibi byose bikwereka ko izi ntambara za Paul Kagame mu by'ukuri abatutsi bo muri Congo yashatse kubagira ikiraro yashaka kwambukiraho kugira ngo akomeze kwikorera zira business ziwe, ariko ukabona ko igihugu cya Congo cyane cyane umuntu bita Faci yashoboye kugenda adeburona cyangwa dejoua imitego yose ya Paul Kagame yari afite, nk'uko mubyibuka muri Congo nk'ikishishe buriya ubwo special forces za RDF zahageraga zishe ikishishe burya ni ahantu hatuwe n'abahutu cyane, aribo bashobora kuba bavamo n'abariya bazalendo birinda babirinda biriya bitero bya RDF mu 2023, ubwo rero ubwo RDF na za special forces zicaga bariya bantu bakishishe kwari ukugira ngo basembure bariya bahutu bahariya nabo bajye kwibera mu mavilaje y'abatutsi, cyane cyane ko abatutsi benshi bari barahungiye ahantu bita Monesteri mu bapadiri, ariko mu by'ukuri nta kibazo bigeze bagira kubera ko iyo mitego yose Kagame yategaga bari bayizi ko kwari kugira ngo basaze bariya bahutu bahatuye nibabicira ababyeyi babicira abantu babonye abantu bari 300,000 bishwe, ari noneho nabo bagire umujinya bajye kwica abatutsi. Ibi byose bikaba byaragiye bigaragara babonye bitabaye hashatse no kubaho gahunda yo kugira ngo bajye kubicira, ariko ibyo byose bigenda bigaragaza bigenda bivugwa mbere y'igihe. Kubera ko izi ntambara za Kagame mu by'ukuri yafashe bariya Abatutsi bo muri Congo, ndavuga ngo yanabahemukira cyane kuko ibi bavuga ko ashobora kuba igihugu ntabwo bishoboka. Abatutsi bo muri Congo mu by'ukuri urebye ni nk'aho ari ugiye kubara kuri miliyoni 16 zituye muri Congo ntabwo wageze ku 500,000 ushyizemo n'abanyamurenge. Ni ubwoko bumwe mu moko 10 nangahe? Muri Kivu y'Amajyaruguru hari ubwoko bugera ku 10 buhari, muri Kivu y'Amajyepfo hari ubwoko bugera ku 9, ubwo se mu bwoko 19 buri muri hariya urumva ko ari mu bw'Abatutsi, Abatutsi ni nkaho ari M plus 3 plus 4 plus, kuko Kivu yose tuwe na miliyoni 16 z'abaturage n'amoko agera ku 10 nangahe, ubwoko bw'Abatutsi burimo ntabwo wageze ku 500,000 ubwoko bumwe mu moko 10 nangahe, nibo bazempuza igihugu ku yandi moko, umva ko ibyo bidashoboka, ushobora kubikora mu gihe gito kuko bigeze kuhafata n'ubundi ntiyoguma bigeze kuyifata bayisohokamo, ariko ibi byose Kagame akaba abikora ariho na buri munsi nabwira ngo
Kagame afite mission yo kuzamarisha abatutsi bo muri Congo, reka ko izi ntambara bazabibona. Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, izi ntambara za Congo zizasigara zizashira. Ababyeyi bakomoka muri Congo ari incike, abagore ari abapfakazi. Kuko ntushobora kumbwira ngo izi ntambara uko zirimo zigenda ziba every day bya buri munsi, 200 200 300 bagenda bapfa, ni ibihumbi by'abana b'abasore bagenda bapfa n'abagabo b'abana. Kandi mwibuke ko izi ntambara zimaze hafi umwaka na akumi no minsi ya nyuma, bwo abana hejo mu cyumweru cyashize Croix-Rouge yo ya Congo, muri ya misozi za Skoye zari zirimo zirasiraho cyane, Croix-Rouge yashyinguye imirambo yari ku gasozi igera kuri 820. Niki cyumweru cyongeye gutangira kuva kwa gatandatu, naho ku dusozi amakuru nabukoze mbona nuko Croix Rouge zirimo kutoragura imirambo yo kugira ngo bayivane ku gasozi, aho tuba tuvuga 200 200 n'abana b'abantu. Kubera ko izi ntambara mu by'ukuri Paul Kagame atwaramo Abanyarwanda n'abo bana bakeya b'abanyamasisi, mu by'ukuri abanyavanga abanyamasisi ni ikibazo gikomeye cyane bakeneweho ino politiki ya Kagame n'aba imperialisti bashaka kwigira rubaya kugira ngo bicukurire, ariko bakayizana muri narrative y'amoko. Ariko ukabona ko umuntu bita Faci yadejuwe ibyo bya jenoside, Kagame kubizana muri Congo ntabwo byafashe, kuko n'abanyamerika baramubwira bati Kagame vanamo RDF. Ibi rero mwarabyumvishije ko ibintu birahinduka, birimo birihuta cyane. Umuntu bita Secretary d'Etat cyangwa State Department wa Amerika ariwe Anthony Blinken akaba yarahamagaye Kagame amubwira ati last warning, twaguhaye ibyumweru bibiri, kimwe kirashize, hasigaye kimwe, ugomba kuvana abahungu bawe muri Congo. Kandi ukaba uzi ko UN yavuze ko intambara hagati y'u Rwanda ari inevitable. Mukaba mwabonye na Chiwewe nawe kivuze tamajoro nawe yamanutse yaje kuri Goma kuza kureba abasirikare uko bahagaze ku rugamba, no kubereka umujenerali mushyashya ugiye kurodinetinga uru rugamba rugiye guhanga bagiye guhanganamo. Bikwereka ko Kongo iri tayari, iri standby kwinjira mu ntambara Kagame yabatejeho. Kagame akaba ari kubona ko bashaka gutanguranwa atazatangwa, ariko byose ukabibona ko fayili zigumya kurwana, ubona ko bo bagumya bafite amakuru uko batangije intambara. RDF 23 nibo bayigendeshezamo, kuko ijya gukomera za Skoyi zikaza zigakukumba, abasigaye bazarenda bakajya baturagura aho barimo kwiruka. Ibi byose ni ibintu bisigaye bireba nk'aho turimo kureba za movie zo muri Vietnam bajyaga batwereka. Ibi byose kandi ngavuga ngo ikibazo kirakomeye cyane, kandi wa mugani uribaza aho State Department umuntu bita Anthony Blinken afata telefone agamara Kagame akamubwira ati urimo urakinisha ibintu, ariko iminyafu uzakubitwa kandi uzayibona. Kandi kuko izi ntambara Kagame bisa nkaho nkuko yabivuze ko ngo niba nk'uko ava ku butegetsi we ngo azasiga bisenye, cyangwa nibyo arimo gushaka, kuko kwifuza kurwana na Congo nini bimaze kugeraho igisirikare. Mu by'ukuri turimo turayibona buriya muri Congo, barwanira muri Congo kubera ko hari ubwinyiganyiri ubwinyagamburiro badashobora no kukontrola bakagira gute kubera igihugu kinini. Ariko izi ntambara zimukiwe mu Rwanda muri kariya kabiriti, ndakumenyesha yuko Kagame ashaka gushyirisha Abanyarwanda mu kibazo gikomeye cyane, kuko nayo mabuye y'agaciro bajya gucukura muri Kongo ntabwo Abanyarwanda bayabonaho, uretse abana babo bagwa hariya gusa. Barwanira mwene rutagama kugira ngo akore kuri koruta, akore kuri zahabu za hariya buri kare. Ibi ni ibibazo bikomeye cyane, abantu bagumya kureba nk'aho ari imikino, ariko mu by'ukuri intambara imiraza kandi irimo irategurwa byo rwose. Birimo urabibona buriya, ntabwo mwabonye yuwe ziriya ngo bazomunisiko zivuga ko zigomba rwose noneho zifite zibonye manda ya offensive zo gufasha FARDC kugira ngo bakubite umwanzi. Bikaba ko Kagame ko azagenda kose RDF ubwo yabikomeye kose, ndabamenyesha ko nk'uko nababwiye nti buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marshal, yayitsinda agapfukama. Ibi ni byo mugiye kuzabonesha amaso, kuko urabona ko FARDC ubwayo imaze gukomera cyane, ku buryo ntabwo wavuga ko RDF izakandiraho. Icyo nimo kubona wenda FARDC ikeneye izo za SADC kugira ngo bazabe abatangabuhamya mu rwego mpuzamahanga bizaba bigiye kuba, kugira ngo uburyo bwose Kagame azakoramo, kuko buriya Kagame afite amayeri menshi n'ubujanjabwinshi n'ubugome bwinshi yakoresha intambara, kugira ngo ibe intambara yo guhangana
ikaba yavamo indi ntambara y'ibindi byose by'amoko se cyangwa se by'ubwicanyi runaka bikaba byashyirwa kuri guverinoma, ariho birimo kugaragara ko birimo gusaba coordination kandi n'abandi bazava hanze. Nge nkeka ko za sadiki kugira ngo zizaze ari ukuzaza kuba nk'abagabo abatangabuhamya b'intambara zabo zirimo kubaho, nyamike babwiyegamo bati vamo nari umunsi wa none. Ariko ikigaragara cyo isaha yatangiye guturuna, isaha iyo ari yo yose iriya ntambara iratangira kandi igatangira izarangira nabi cyane. Kurebye abana b'Abanyarwanda bamaze kugwamo hariya nk'ibi byumweru bibiri, Abanyarwanda baracecetse wagira ngo ntacyabaye, ariko barimo barakubitwa biteye ubwoba. Skoes bamereye nabi, bombadumas bamereye nabi, wazalendo bamereye nabi, nubwo mwumva ngo barimo baramfonsa, barimo barapush, barashaka kugira ngo bakoresheje umwuka wabo ibiki byose. Ndagira ngo nkumenyeshe yuko ibintu ntabwo byoroshye, ibintu ntabwo byoroshye, ibintu ntabwo byoroshye, twe turimo turabireba, makuru tuba tuyabona, ntabwo ibintu byoroshye, ni ibintu turimo kureba, turasanga ari ibintu bikomeye cyane. Akazi tubona ko umuntu bitaciwe we kuba ino minsi yari yaje hara kuri Goma no kugira ngo ahindure ku mamama, bigaragara ko hari message runaka yarazaniye abasirikare ku rugamba kandi bagomba gukubita umwanzi. Byanze bikunze byo muraza kubibona kubera yuko harimo harateganywa ibihumbi bibiri na bitanu bigiye kuza ku rugamba hariya, byanze bikunze nta mikino izaba irimo. Akaba ariyo mpamvu mubona ko rero RDF ya 2023 barimo batanga kugira ngo barebe ko basatira Goma na Sake, ariko bakaba barikoze sans succes kubera kuri mu kubona yuko n'intambara mu barwana ni iz'ubwiyahuzi cyane, ariko ukabona ko nta kujegajeza cyangwa zitajegeje FARDC se, kuko mu mapozisiyo ya FARDC se ntawe twiriwe tubona babatsinzura cyane cyane kuri kote ya Nyiragongo, kandi barabishakaga cyane uburyo abantu bahariya mu rwere batubwiye ko rwose imodoka za mwino minsi ibiri zatunze inkomere nyinshi cyane, urumva kugira ngo babona ambulance zigera kuri 19 nuko nta mikino yari irimo. Ibi byose bikaba bikwereka ko mu by'ukuri intambara zikomeye na hariya za Kicanga bari bagerageje kugira ngo barebe ko bamanuka za Kirorirwe, barakubitwa cyane basubizwa hafi za Kicanga n'ubundi, birimo bikwereka ko izi ntambara wazalendo bazihagazemo neza ndetse na FARDC iyo bibaye ngombwa. Urumva ko rero iyo atari FARDC ikubise ihindira kuri wazalendo, abari wazalendo bakubise bahindira kuri FARDC, bikwereka ko mu by'ukuri izi ntambara za Paul Kagame uretse kumya kwicisha abana ba Rwanda ntaho zirimo zerekeza. Ariko tukibaza tuti ariko se Kagame yishingikirije iki kugeza ubwo rwose asuzugura Amerika, asuzugura Blinken, yongeye kumuha warning kubera ko Blinken barazi kigiye kuba intambara igomba kuba, kandi ikigaragara cyo ni uko Paul Kagame amahirwe yo kuzatsinda ino ntambara uretse ubwiyahuzi bwinshi azashyiramo aribyo nkeka ko kongo irimo kugerageza kugira ngo irimite amadega, ariko nkaba mbona ko ari igihe kizagera, ibi byose bikaba biri turete. Iyi ni intambara tugiye gukurikirana rero, kandi abanyamerika bakurikirana nk'uko twabwiraga tukaba turimo kubona aho bihagaze, ariko umuntu bita Paul Kagame akaba yisigayemo wenyine mu by'ukuri, na biriya bifuvaga n'ibyiwe by'abajenerali niba bari nibyo tuba tuvuga, ko yavuga ko igihugu cyagize ibyago kigira jenerali 50 na bangahe, abakoloneli ntazi umubare, amajoro ntazi umubare boherezwa kubagwa muri Kongo, niko tuzabyita, kuko urebye ukuntu ziriya ntambara zimeze, ukuntu siko ziba zibatabataba muri iriya mirima ya za Masisi, za Tongo, za Rutshuru, za Cyumba hariya, siko ntabwo zipfa kuza buriya ziza ku misozi iriho abantu, abasirikare benshi bacukuye indake bagize gute, hari amabombo iyo bibateye mu ndake muri za mapume ya madifensi zirataba zirahamba. Kureka ko rero mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye cyane abana b'Abanyarwanda kugenda bagwamo hariya. Amakuru tumenya kugenda tubona ni uko uretse kwiyamba barimo barahashira cyane, kuko musanzwe mubizi bariya bagabo ba Kigali bakunda kwihambira, kandi kuko ni mu gihe bihambire nta bana babo baba barimo, kuko nta cyomoro uzasangamo, nta mwana wa kabiri uzasangamo kubera ko sande aba yibiye mu by'amafaranga, bariya bajenerali bose nta bana babo cyangwa inshuti zabo ushobora gusangamo ku mirongo y'imbere, bashyiramo abana ba rubanda ba bandi batagira kivugira, kandi intambara nabwo zaba zinarangiye ibyibwe byose nta bahurira nabyo, wabaye casualty bahita mudemobilize. Byose kuri ngamba bavuga ngo abanyarwanda muracecetse, ariko umunsi ko izabasuye i Kigali muzavuga. Bajenerali nkunda kubisubiramo, uwo mugabo mwiringiye buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba marishali, yayitsindwa agapfukamunwa. Muracecetse ariko siko nizi basura muzavuga, bakoloneli muracecetse
ariko siko yonyine zibasura muzavuga badepite muracecetse Kagame na RDF bashora abana ba rubanda muri ziriya ntambara zirimo kubahitana ariko siko yonyine zibasura i Kigali muzavuga basenateri muracecetse ariko siko yonyine zibasura i Kigali muzavuga banyarwanda ndavuga ngo nta kindi gihugu kigira abaturage bigira abandi b'inde baza bagatwara abana babo bagatwara abavandimwe baturanye mu izo ntambara za Kagame zo kujya Rubaya bababeshye ngo mu gihe kurwanya intambara za Gitutsi watumye Kagame abatutsi bo muri Congo nini uretse gushaka kubamarisha example ni Burundi Burundi yabonetse ni keri bano ba rubimishere baramushutse bati babiri baramushutse bati wowe hari wamenyereye Burundi hari icyo wakora njyewe mu mpego wa hedi nkuru nziza ndamuvanaho ubundi twicukurire nike nkuru nziza ndamubwira nkuru nziza muzamubwira ati barakubeshye barakubeshye uyu munsi ba none urabona ko Burundi batunganye ariko ba batutsi Burundi yashutse yashutse musaziye mahama niyo redi tabara yabashingiye nta kintu yigeze igeraho ubona ko abarundi bashoboye kubimetiriza kubera ko umuntu akuna Evariste nawe ari umuntu utoroshye cyane ariwe wasimbuye nyakwigendera inkuru nziza abo bose baramuzi rero ntimwabonye ko Evariste yohereje intumwa i Kigali turabizi ibyo arimo kumubwira Evariste ashinzwe yase ubu ngubu niwe uyoboye uriya muryango wa yase none na Blinken yamutumyeho na perezida wa Tanzania Madamu Cyril nawe hari ubutumwa bamuhaye barabibona ko mu by'ukuri nta kundi bizaza Sadek igiye kuza za South Africa za Tanzania za Angola umuntu bita Lorenzo niwe wari umuhuza hagati ya Kagame na Tshisekedi none yabaye mu ba mbere basinye ko ingabo zigiye kuza gukubita RDF ariko niba mwumva uburyo niba mwumva ushobora kumva ko Blinken ashobora guhamagara Kagame amwiyamu nuko azi ikigiye kuba ariko abanyarwanda bacecetse nkaho nta cyabaye ariko nongere mvuge ngo izi ntambara za Kagame zizahitana benshi kandi nyuma y'ibi byose Kagame na FPR n'ibyo bifubagane bafatanyije kohereza abana ba rubanda mu ntambara kujya gushira hariya tuzagirana urubanza nicyo arimo bizi nzi ko munyumva nzi ko murugwiro munyumva badepite nzi ko munyumva basenateri nzi ko munyumva bajenerali habuze n'umwe warokora igihugu ba koloneli n'ibirokoroko habuze n'umwe wabohora igihugu ba majoro nta n'umwe habuze n'umuntu n'umwe warokora igihugu ukakivana mwaka kaga kirimo kinjiramo mu bireba ngo muzarwana mpaka ku wa nyuma aho igisambo kigomba kumva ko kigomba kuba mu gisambo kikajya mu rugo kwa nyir'urugo mugenzagorana ngo mpaka ku wa nyuma izi ntambara za Kagame rero ngo bari bise ngo ni za Gitutsi ni nonsense ni ubusambo bwa Kagame n'aba imperialiste bafatanya kwiba umutungo wa Congo bari bemerewe byose ariko nta handi impara zacuranze ngo baguhaye jari wiyongeraho utamwana ngenda Kagame nawe bamuhaye zahabu zose bamuha koruta bamuha indege kuzikore muri Congo aho zishaka hose bamuha MTN gukorera muri Kivu zombi arangije yumva ko yafatanaje kamine zo muri Rubumbashi yumva ko yajya no muri Equateur yajya aho hose aho niho baririmbye impara ziti baguhaye jari wiyongeraho butamwa na ngenda bati witegeka mu rwe wawe ntawe biguteyeho Congo ntiri yagutera mu by'ukuri kutaravugwaga suko bagutinyaga nibanga bakugiraga ngo bazi kuzisubiraho wagira ngo indirimbo y'imara ni Kagame baririmbaga ngo wewe waragize n'amahirire byara bake abanyarwanda turi bake miliyoni ijana na cumi n'eshatu buriya ntabwo ari abantu benshi cyane kuba babajera uramutse ufite imibanire myiza n'ibihugu udufaranga nk'uko udufaranga bibye hariya hakurya araturya turibonera ifaranga ukarimira Kagame nawe udufaranga bibyo hirya za mamiliyari babonaga yikubitira ku mufuka akigurira amadege ugiye Kagame ukareba imodoka za parkinze agaciro kazo harimo za kinini z'abana bo mu Rwanda nk'imyaka icumi indege eshatu zo gukora iki
Convention Center miliyoni magana angahe z'amadolari aho gutangira kubaka ibitaro by'abana ngo bazabikwibukireho n'igihe uzaba utagihari. Ntabwo uzasiga bazajya bavuga bati ibi bitaro mubona byubatswe na Perezida Kagame, kuko tubona ko Faisal yubatswe ku bwa Habyarimana, Stade Amahoro yubatswe ku bwa Habyarimana, mubyemera mutabyemera, Stade Amahoro inyuzeho wibuka Habyarimana. Kubera iki? Abanyarwanda bose ba ijyaho kureberaho umupira. Ako Convention Center hajya yaba mu gatsiko abagashize. Ibikorerwa mu by'ukuri byose niwe tuvuga tuti ibintu ntabwo byoroshye kandi birakomeye, turimo turinjira mu bihe bibi, mu bihe bibi. Isi yose iratwanze, akarere karatwanze. Mpyisi niwe yavuze ati ubu Abatutsi twongeye guhunga twajya he? I Burundi, Tanzania se, Uganda se, Congo se, ati kandi bose baratwakiriye. Abantu bari aho ngaho bacecetse nta n'ubwenge bagira. Intambara zo muri Kongo ntabwo byari ngombwa. Ako yarebye Kagame yarebye Faci yibwira ko ari umusivile ko azamuka nk'uko bakanze Kabila. No, Faci ni umuntu umenyera ibyo bintu. Faci na se ntabwo bigeze bakangwa na Mobutu, ntabwo ari Kagame wo ushobora kumukanga. Yamubwiraga ngiye nzatanga ikiguzi, sacrifice supreme. Yes, kabona ko rero bigiye kuzandikwa mu mateka ko hari umusivile wagamburuje umujenerali. Ntabwo bikubwira ngo urugiye kera ruhinyuza intwari, kandi ngo buriya ibi byose bifite iherezo. Idi Amin atera ubwoba Tanzania, atera ubwoba Tanzania. Nyerere aramureba. Idi Amin yumvaga ko ari umujenerali ngo ukomeye cyane, arwanya intambara zo mu Bwongereza n'icyiza isi yose. Amutera ubwoba, Nyerere aramwihorera, Nyerere aramwihorera, ariko umunsi Nyerere yafashe icyemezo cyo kumutera. Yafashe helikopitari aragenda, asiga abwiye Mariya Mungu ngo najye kworoganayizinga abasirikare. Kagame nawe akomeje gushaka gukanga Faci, ibi byose mubona yohereza abana, ibintu biramukomerana. None yazamuye agati yicaye, none agiye kukamanura, bimusaba guhaguruka. Aracyihagaha, ariko mu by'ukuri icyo nzi cyo ni uko azapfukama. Niba hari ibindi yizeye tutazi by'ubwiyahuzi tutari twamenya, ariko ikigaragara cyo ni uko amazi atakiri ya yandi. Buriya abakongomani ntabwo bari bazi RDF, bajyaga babeshya ngo ni ibitangaza, ariko mu by'ukuri ntihazagire ukubeshaho. Ku rugamba hakora morale, ku rugamba hakora koze. Aka kanya nta mpamvu n'imwe yo kuba bari abahungu ba RDF bari hariya, cyane cyane ko baba birukankaho ku misozi, za skills birukankaho, abazalendo baba birukankaho, bikwereka ko mu by'ukuri barwaye intambara, nabo babizi neza ko ari injiste, bari mu ntambara zitari justifiye. Ariko umunyagitugu we akaba arimo kureba gusa amabuye ya rubaya, kandi atazongera gukozaho intoki. Ikigaragara cyo abakongomani barangije kubona aho byapfiraga. Akaba ari intambara tugiye kuzinjiramo, turimo dukurikirana cyane. Ayo mazi iminsi mutatubona, turimo turakurikirana cyane, tuba turi connected ku ma channels, tuba turi connected n'abantu bacu barimo hariya baduha amakuru, twirinde no kugira ngo tubahe amakuru atacukumba. Ariko icyo nabamenyesha cyo ni uko kuza kwacu wewe i Goma no kubaka igisirikare bigaragara ko umuntu bita Nshirimwami yagabanyirijwe imirimo, akaba ari guverineri wa interim, ariko ku bijyanye no coordinating igisirikare hakaba hashyizweho Generali Faris Kambwe Asinde, akaba ari we ugiye gucoordinating ino mirwano. Bikwereka ko buriya hari andi mabwiriza basigaranye, kandi bigiye kuba ibi byose mu by'ukuri. Nabwira ngo intambara ikomeye igiye kuza mbere y'uko na Sadek yagera, uko birimo birigaragaza cyane, kandi nta kindi bizasaba. Urabona ko mu by'ukuri nkeka ko tugiye mu makuru y'ikambere, bigaragara ko ikintu bita ngo muzalendo wazalendo bagiye guhabwa ibikoresho, bagiye guhabwa means zose zikenewe, kubera ko mwino ntambara nibo babaye irema katarize. Icyo turimo tubona ni uko mu by'ukuri nta makuru tuba tuvana ndani ya ndani yake hahandi kambere, ni uko umuzalendo agiye gushyirwa ku yindi nivu. Mu minsi yashize nabwi ni mugiye kuzabona umuzalendo mbitiramo blague ngo bazalendo ngo bibye indege, ngo bibye n'imbunda bikomeye n'ibiki byose. Ibi byose nicyo nashakaga kuvuga, aya makuru tuba tuyafite, ariko namenyesha ko bazalendo bagiye kuba
reactive kuba reactive si uko uvuga ko babaye disactive ahubwo ni uko nkeka ko bagiye kubongeramo ubushobozi kubera ko tugiye kwinjira muri phase terminale aho mu by'ukuri bagiye gukina finale. Ibi byose rero bikaba bigaragara ko mu by'ukuri Paul Kagame yongeye guhabwa amahirwe ya nyuma ubwo Blinken yamuhamagaye akamubwira ati vanamo nyamuneka vanamo abo basirikare bawe amazi atarari inyuma. Ibi byose mubiri kandi muzabibonesha amaso. Hari umunsi nkunda kuvuga ngo rero Banyarwanda Banyarwandakazi nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ntore kazi mucecetse nkeka ko igihe kizagira icyo kibabaza kandi amateka n'abanyarwanda hari icyo bazabaza nkuko bisanzwe mwe kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe nk'ibisanzwe turabakunda kandi mujye mwibuka gukora like share ndetse na subscribe kandi mukibagirwe no gutanga komentari kubera ko ariho tuvana ibitekerezo by'uburyo mubona ibiganiro byacu. Murakoze rero namutana.